Ibiri kubera mu Gakinjiro byo ntabwo. Umugore ahanutse hejuru ya senyenge rwose. None bitaye ahubwo urebe ukuntu leta y'ubuyobozi yitaye gutwara abantu basigura urangaraye aho ngaho. Bari bamufashe bagera ahantu n'imyenda y'umuhondo bayitwaye. Ubundi biriya bintu ntabwo babyemerewe. Ni bibi. Aya masaha ni amasaha yo gutaha. Hari abagiye kwitambika yamugwa kuko yitambitse neza, yaramukize mu ijuru. Abakazi bajya kwitambika moto mu izina ry'Imana, yaramugonze, yaramugonze nuko. Sodiyo yakoze kuri kamera. Arabaho ziriya ni inkari yanyaye. Ah, niba yanyaye arapfa. Ariko nawe akwiye kwishora. Urebye uburyo amanuka, urebye uburyo amanuka, ntabwo abona Ariko nawe yari. Arazireba. Ni wa wundi kibonkera. Ntabwo ari kibongo. Arananirwa kwita ku umeze gutyo. Ubu ibintu byo ntibyamusanya. Natagaranye amaguru. Harimo isonga. Ushyiramo metero. Umukarasi uri muri bo, ni umukarasi Imyenda ibafashe myinshi cyane, bagira imyenda myinshi cyane, bagira imyenda myinshi cyane, bafite imyenda 50. Hariho se abagore barakomera. Ziriya se si inka ubwo wajya ngo ahise ajya. Ni amazi anywaye. Ahise ajya. Amazi anywaye aranywa. Ni sevire zo ku murenge na daso. N'inkeragutabara byose bose baba barimo, ari civil, ari inkeragutabara, abapolisi n'impunzi na DASSO. Yarasimbuze bitego kwivanga. Ahantu ni kure. Ese ujya kwabuzamo metero 10 aha ngaha? Ahantu ni kure, umanutse nta gahunda ufite. Abantu bamumanisha. Yaba ari umugabo agahita. Shaje abagore kameze k'umuntu. Yaba ari umugabo, abagore baba banepera, banepa, bayikubise hasi ari idubu. Yambaye seri, babandi bambaye civil bamusunitse ko nareba akagenda. Kiraza aha ngaha kigiye kumufata, kirushinege gihita kimusunika. Dore ni cya kindi cyambaye civil kimuhubuye hano, kimusunitse ndeba jewe. Cya kindi cyambaye civil. Aramusunitse. Cya kindi cyambaye civil kigiye kimusunitse ndeba. Ikibazo ni uko baba bamutindanye hano, uriya yagakwiriye kuba yanageze kwa muganga. Yapfuye. Umukobwa. Ibyigisho. Niko wowe ngo utwaye akenda kiwe. Salamu. Ugashyize. Agiye kumushyira gute mu modoka? Ariko ntabwo wanibeshya ngo imodoka ahubwo nta niyo kugira, nta n'undi mwanzuro wanakora, ahubwo ateze neza amahanga.